Hitimana ndetse Alice. Charlotte yavuye. Nzagisaba nibone. Queen, Queen ari he? Queen, ngwino uhagarare. Umuntu arahamagara ahagarare hano magaze. Uwo mpamagara ahagarare hano magaze. Queen ari he? Queen washyira hejuru, ubwo uzabibona ejo. Reka turebe Kundwa, umwuzukuru bari hanze. Fabrice, umwuzukuru ari hanze, nta kibazo. Shangazi muzajye bajyanira iyo hanze iyo bari. Shangazi, mama Regero, shangazi ntawe ari, nawe ari hanze. Shangazi, oh, shangazi wagendeye ito ni wa wundi wadutaye aho. Uyu we kumva ifoto, cameraman, ifoto tuzayikenera. Shangazi rwose wagize neza, wareze neza mama Regero. Shangazi Jacqueline ari we? Jacqueline nawe twakwibutse. Octave, ifite izina nk'iry'abazungu, Octave. Izina riri kwera. Nshimiyimana Octave. Umuntu uragera ningera mu rugo nanjye ndagira uko nigenda nzita umwana Octave. Nshimiyimana Octave, izina ryiza cyane. Yego, Octave. Shangazi yavuye. Octave, ubwo impano zirarangiye, babandi navuze murazibashyira hanze. Mama Charlotte ntawe uri hano. Izo mufite murazibahereza kuko nabamagaye ndababura. Reka habanze mama Charlotte. Octave, Octave yaje. Yego, Octave, gira vuba uva, uri umusore, uri kunyarutsa, maze ufite yanditseho Charlotte nawe aba ari hafi. Mama Charlotte, urakoze. Byaciyemo, byaciyemo. Octave kugira ngo.